Muraho neza mwese bakunzi baduhugurane ikinyarwanda. Mwe muherereye Rwanda abari hakurya y'inkiko z'u Rwanda ndetse n'ibwota masimbi tubaguye ibyano. Dukomeje kubashimira kandi uburyo mukunda ibiganiro byacu mugatanga ibitekerezo ndetse mukanabisangiza bagenzi banyu abavandimwe n'inshuti kugira ngo nazo zivome imigani myiza isobanuye zakoresha ziganira cyangwa se zandika inyandiko zitandukanye. Nk'uko rero ikiganiro cyacu kibibarengurira ko ari uguhugurana ikinyarwanda, imigani migufi yaba imvugo iboneye ishoberamahanga ndetse n'imyandiko umuntu yakwigiramo byinshi kandi igiye isetsa ku buryo umuntu ayumva akaruhuka, nibyo rwose uyu mwaka mushya twihaye intego yo kugira ngo duhange udushya tujye tubasangiza ibiganiro byiza kuri izo ngingo nari mvuze haruguru, maze bibaryohe koko namwe mwishime mwizihirwe. Dukomeje kubashimira uburyo mudahwema kudutera ingabo mu bitugu rwose mukurikira ipaji yacu tubagezaho ibiganiro, kandi twizera ko n'abandi bari inyuma kugira ngo nabo baze bavome ibyiza tubagezaho. N'uyu munsi rero nabategura ikiganiro kijyanye n'imigani, aho ngiye kugaruka ku migani icumi maze tugasobanukirwa aho umuntu yagenda akoresha uyu n'uyu, maze tukamenya koko gukoresha imvugo iboneye, imvugo inoze, maze tukagenda abanyamahanga badashobora kujora ibyo tuvuga cyangwa se ibyo tuganira. Nk'aho rero tubahaye ikaze, ni mu ntege yombi. Umugani wa mbere uragira uti: bapfana iki irutwa n'abahana iki? Uyu mugani ushingiye ku magambo abiri: bapfana iki n'abahana iki. Bapfana iki, murumva ko ririmo ubuvandimwe, icyo umuntu n'undi bapfana. Bahana iki, urumva ko bishingiye ku cyo umuntu na mugenzi we bamarirana cyangwa se bahana cyangwa se bafashanya. Ahangaha rero uyu mugani ushatse gusobanura ko burya iyo umuntu mufashanya mugatabarana mugahana serivisi iyi n'iyi cyangwa se mukajyana umumaro uyu n'uyu, aba akurutira umuvandimwe ukuri kure cyangwa se utakwibuka. Ni hantu muzajya mwumva ngo iriya nshuti yanjye rwose indutira umuvandimwe. Iyo mvugo mujya muyumva abantu bayikoresha, burya nuko iyo mufite icyo muhana mufashanya cy'ingirakamaro usanga kiruta bwa buvandimwe, cya kindi kiruta mbese icyo mupfana. Rero niho Abanyarwanda bavanye uyu mugani bagira bati: bapfana iki irutwa n'abahana iki. Mugani wa kabiri uragira uti: barucira kasha rukica cyashya. Uyu mugani nawo ushingiye ku magambo abiri: kasha ndetse na cyashya. Burya hari igihe waba uteganya gahunda iyi n'iyi cyangwa se ufite umugambi uyu n'uyu ku mikorere yawe, ugasanga ibyo uteganya atari ko bigenze. Ibingibi biba byagenze bite? Nuko burya twebwe abantu dushobora gucira urubanza ikintu kinigi ko kiri buze kugenda neza cyangwa se mu bundi buryo, ugasanga hirya Imana rurema iri kugupangira izindi gahunda, ugasanga hirya Imana irimo iraguteganyiriza izindi gahunda wowe utazi ndetse mu bundi buryo bwiza utatekerezaga. Ahangaha rero uyu mugani ngo barucira kasha rukica cyashya, rero ugasanga ibyo ushobora guteganyiriza kasha atari byo wateganyiriza cyashya, bitewe n'uko ibyo uteganya ubu ngubu uburyo amayeri wakoresha bitagenda uko wabiteganyije.
nicyo uyu mugani ushaka gukoresha nicyo uyu mugani ushaka gusobanura umugani wa gatatu uragira uti basekana rukoba bahetse rukobora ha ngo basekana rukoba bahetse rukobora hari igihe umuntu aba afite imico iyi n'iyi ugasanga ntiyimenye ahubwo ugasanga arafata iya mbere mu guseka bagenzi be bandi bafite imico yindi runaka uwe ahubwo anarengeje noneho ugasanga arabaseka ugasanga arabakoba ugasanga arabamwaza kandi we afite imico rurangiranwa afite imico mibi irenze ba bandi ari makoba ari maseka ahangaha rero ushaka kumucira umugani wa mubwira uti basekana rukoba bahetse rukobora ahangaha rwose ubushatsi kugaragaza ko arimo kukumwaza cyangwa se arimo aseka imico mibi ufite kandi atazi ko we afite ikubye karejani yawe ngizeye rwose ko uyu mugani wumvikana cyane umugani wa kane uragira uti bashahuye imbwa iti si amabya nkize ibi bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko iyo umuntu afite imico iyi mibi cyangwa ishobora no kuba n'imico myiza ariko muri we akaba afite ubwenge buke bwo gutekereza kuri icyo kintu yifitemo noneho wamugira inama yo kugira ngo hagire ikintu wamugororaho ahubwo we akibwira akifata nk'aho ntacyo bimubwiye ugasanga kuko ari nko kumena amazi ku rutare ugasanga ari kwa kugira inama wa muntu utumva ugasanga ari kwa kugira inama cyangwa se kugorora umuntu koko utagororoka rero akigira nk'aho ntacyo uvuze akigira nk'aho ntacyo ukoze kandi koko ibintu byose amubwiraga bimufitiye akamaro rero umuntu yabihuza n'uyu mugani ugira uti bashahuye imbwa iti si amabya nkize umugani wa gatanu uragira uti bashimira mu iriro iyi bashimira mu iriro nubwo tuyifata nk'aho ari imvugo ya kinyarwanda ushobora kuba n'umugani aho umuntu umukorera ibintu byiza byinshi bishoboka ariko we akibagirwa vuba ahangaha rero umuntu wibagirwa vuba ku kintu wamukoreye ubu ngubu twamwita bashimira mu iriro iki ngiki rwose kirasobanutse cyane umubare wa gatandatu uragira uti batanga bahemutse n'inkongoro y'abiheko ngo batanga bahemutse n'inkongoro y'abiheko reka ngusubiremo batanga bahemutse n'inkongoro y'abiheko bishatse kuvuga iki iyi biheko yari imandwa cyangwa se imana banyarwanda kera bambazaga akaba ari imana y'uburumbuke uburumbuke nshatse kuvuga si ubukungu ahubwo ni uburumbuke ku mugore ni uburumbuke bwa bundi bitanga urubyaro akaba yari imandwa itanga urubyaro rero hano bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko ibintu byose dukora ibintu byose duteganya gukora tugomba kubikorana umwete kandi tugategereza twihanganye nk'uko basabaga biheko urubyaro ugasanga hashize imyaka n'imyandiko utarubonye ariko ugakomeza ugakutiriza kugira ngo hagire ibyo ugeraho rero hano ibyo duteganya byose gukora tugomba kwihangana tukabikora niba navuga ngo dushinze iryinyo kurindi ku buryo twihangana tukazabigeraho nicyo uyu mugani ushatse kuvuga ko batanga bahemutse yaragiye guhemuka ariko aratanze ni kwa kundi muzumva abanyarwanda bashavuga ngo erega ati ya gahunda twavuganye uzihangane uzangaye guhera ati guhera nibyo byiza ati ntuzangaye gutinda rero ngo batanga bahemutse n'inkongoro y'abiheko biheko
ugasanga nyine atanze igisubizo ku mugore wayisabaga urubyaro mu gihe runaka utarihanganye ntarubone ariko uwihanganye akarubona icyo bishatse kuvuga ko ibyo dukora byose tugomba kwihangana tukagera ku kintu runaka twasabye umugani wa karindwi uragira uti batota n'abatimenya batota n'abatimenya nawo ni umugani ugizwe n'amagambo abiri gusa ariko ufite icyuhatse ni ukuvuga ngo batota n'abatimenya hari igihe umuntu agutota ariko ataziwe ko yakagombye no gutotwa cyane ngo batota n'abatimenya ugasanga uratunga urutoki mugenzi wawe kandi eshatu zikureba ni cya gihe uzavuga ati dore umugogo mu jisho ryawe kandi ni cya gihe uzabwira mugenzi wawe ati reba agatotsi mu ijisho ryawe kandi mu ijisho ryawe ufite umugogo ni hahandi rero uzasanga ucira imanza abandi kandi nawe uri kasha rero batotana batimenya ni handi umuntu azavuga abandi we ntiyivuge we akiyibagirwa wakirenga kandi ari kasha ahangaha rwose birumvikana umugani wa munani uragira uti bazibona imivugo ntibazimenye imigenzo ngo bazibona imivugo ntibazimenye imigenzo ibi bishatse kuvuga iki abantu twese uko turemye imana yaturemye dufite imitima itandukanye ni handi umuntu azavuga ngo kami ka muntu ni umutima we uko dutekereza bitandukanye n'uko mugenzi wacu atekereza ndetse tunatekereje icyarimwe ntabwo rwose iyi si yabaho neza yahita ihirima hari umuhanga wavuze ayo magambo dutekereje mu cyerekezo kimwe isi yahirima tugomba gutekereza mu buryo butandukanye kugira ngo tugere kuri byinshi kandi bitandukanye kandi buri muntu akagenda akenera ibyo mugenzi we yatekereje aho ngaho niho isi uzasanga yubatse neza aha rero kuvuga ngo bazibona imivugo ntibazimenye imigenzo nuko kumenya ibyo umuntu atekereza mugenzi wawe kumenya amabanga ye kumenya imvamutima ze ibyo byose ntibyoroshye kwimenya biragoye ahubwo bizwi nawe niyo yanabigusangiza ntiwayemenya ijana ku rindi oya burya ushobora kuzibona imivugo ntuzimenye imigenzo ushobora kumbona ntya nkitwara ntya ugahita umfata nk'uwo muntu ubo umbonyemo ariko mu mutima wanjye ntandukanye n'ibyo wabonye inyuma icyo nicyo bishatse kuvuga umugani wa cyenda uragira uti bazibona imivumu n'agacuma kanjye ati bazibona imivumu n'agacuma kanjye ibi bishatse kuvuga iki burya uko umuntu agaragara birabeshya ngo ibishashajyana byose siko abari zahabu nicyo bishatse kuvuga hari n'undi mugani usobanura uyu nguyu uvuga ngo izicurutse ibishira sizo mapfizi uko uzabona igipfizi kimeze gutya gifite igishira ubu gishira ndavuga ni ubugabo ya nkaka inkaka nabwo ni bwa bugabo mu kinyarwanda ugasaba ati ati kindi gipfize rwose cyampa inyoko gishobora kuguha inyoko ariko ugasanga ya mpfizi iri hariya wasuzguye ariyo yaguha inyoko ku buryo yakwimenya neza inyana yawe rero izicuritse ibishira sizo mapfizi iyi migani yombi irasobanura uyu mugani ko bazibona imivumu n'agacuma kanjye uko ureba umuntu uko umubona burya uko agaragara ntabwo ariko bameze ugomba gufata impu zombi umutima nama we ndetse n'uburyo agaragara bitandukanye n'ukuri bitandukanye n'ibyo ubona inyuma
ibishashagirana byose si ko ari zahabu. Umugani wa cumi ari wo wa nyuma uragira uti bene imigisha basura barwaye. Kangusubiremo ngo bene imigisha basura barwaye. Umuntu asura ryari? Harya umuntu asura cyangwa se ahumeka nk'uko dukunda koroshya iyo mvugo bitewe n'uko yariye, bitewe n'uko yahaze. Umuntu utariye gusura kwe kuri kure. Rero ngo bene imigisha bo banasura barwaye, kandi murabizi ko umurwayi abatarya nta kintu abafata. Rero aha ngaha bishobora gusobanura ko iyo umuntu afite umugisha no mu bihe by'akanda no mu bihe bibi rwose ashobora kugira umugisha akaronka. Uw'Imana yasize amavuta ashobora kugira atya akaronkera aho abandi baburiye. Ibi nicyo bishatse kuvuga ngo bene imigisha basura barwaye. Aha ngaha rero niho dusoreje ikiganiro cyacu cy'imigani kibanze ku gusobanura imigani icumi kugira ngo twunguke imvugo iboneye twakoresha tuganira ndetse twandika n'inyandiko zacu zitandukanye. Aha ngaha rero ndabashimira kandi mbakangura kuzajya mukoresha iyi migani mbasobanurira kugira ngo turyoshye ikiganiro turimo, turyoshye ibyo twandikira bagenzi bacu cyangwa se inshuti zacu, ikinyarwanda cyacu gisugire, umuco wacu wirinde icyo, umuco wacu ntuzigere ugira icyo mu rwa Gasabo. Ngaho rero mukomeze kugira umugoroba mwiza, mwari kumwe na Ntakiruta Imana Alexandre.